نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. نمشي مال سبحانه وتعالى نقف لزا نوات محمد صلى الله عليه وسلم أما هرو نمي نشاء دوكم يجي سمرجا جو الملخص الفقه نسمو لتبجير منشامك amategeko y'idini y'ubusilamu. Mu isomo ryabanjirije iri ngiri twarebeye hamwe ahkamul miyah, amategeko ajyanye n'amazi agomba gukoreshwa mu gufata isuku. Ese n'ayahe mazi umwemeramana mu gihe akwifuza kuba yafata isuku cyangwa se yatawaza? Ese amazi agomba gukoresha n'ayahe? Akaba ari ryo somo twarebeye hamwe mu cyumweru cyashize. Uyu munsi insha Allah isomo ryacu rishya ni babun fi ahkamil aniya wa thiyabil kuffar. Ni umuryango utubwira ku mategeko ajyanye n'ibikoresho. Ese ayo mazi meza twarebeye hamwe kuri wa wundi ushaka kuba yatawaga, ni ikihe gikoresho agomba kuba arimo? Ese imyambaro ya babandi tudahuje ukwemera, hukumu yayo ni iyi? Akaba ari ryo somo ryacu turi burebere hamwe uyu munsi biiznillah. Al aniyatu hiya الأوعية التي يحفظ فيها الماء وغيره. ibikoresho bigambiriwe kuba byavugwa muri iri somo ryacu mbere na mbere ni ibikoresho byose bishobora kuba byabikwamo amazi ndetse n'ibindi bimeze nkabyo, yaba ijerekani, yaba ikarayi cyangwa se indobo cyangwa se ikindi gikoresho cyose. Ese iki gikoresho kigomba kuba kimeze gute? Sawa'un kanat min al-hadid, icyo gikoresho gishobora kuba gikoze mu cyuma, aw al-khashabi cyangwa se mu mbaho, aw al-julud cyangwa se mu ruhu. Kujya kimwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ibikoresho bya plastike ntabwo byari biriho. Akenshi bakoreshaga ibikoresho biri mu mbaho cyangwa se mu byuma cyangwa se mu ruhu. Ese ibi bikoresho bigomba kuba bimeze gute? Wal asru fiha al-ibah, mu mategeko y'ubusilamu ibikoresho byose biremewe kuba umuntu yabikoresha mu kuba yatawaga. Mathalan, urugero, urashaka gufata udhu, urashaka kujya kwiyuhagira, ufite indobo ikoze mu mbaho cyangwa se ikoze mu cyuma cyangwa se ikoze mu ruhu. Al aslu al-ibah, ni uko byemewe, keretse iyo hajeho ibindi aribyo turi burebere hamwe muri iri somo ryacu. Fayubahu isti'malu wa ittikhadu kulli ina'in tahir, bikaba byemewe gukoresha ndetse no kwifashisha ibikoresho byose bikozwe mu gihe bifite isuku, bidakozwe mu kintu cya haram. Mathalan, ufite igikoresho gikozwe mu ruhu rw'ingurube, ese iki gikoresho kiremewe kuba umuntu yagishyiramo amazi yo gutawaga? Da, ntabwo byemewe, kubera ko iki kintu cyangwa se iki gikoresho gikozwe mu ruhu rwa haram. Nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala yavuze muri surati al-Maida, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. مزيري ريشوي كوبا مغاريا إنيا ماكو جانبا سيدي في شيجي ندتسنا مراسو
ndetse n'ingurube. Kuba Allah subhanahu wa ta'ala yaratubujije kurya ingurube bivuga yuko n'ibikomoka byose ku ngurube ni haram. Mathalan bakoza agakapu gakozwe mu ruhu rw'ingurube, ubundi kera babikaga amazi mu tuntu tumeze nk'utuntu tw'uruhu ugashaka kuba watawaza. Ese biremewe ko washyira amazi muri aka gakapu gafite uruhu rw'ingurube? Igisubizo ni ntoya. Kubera iki? Kubera yuko igikoresho washyizemo amazi ntabwo byemewe kuba cyabikwamo amazi. Nibyo bari kudusobanurira ahangaha. فيباح استعمال واتخاذ كل شيء طاهي bikaba byemewe gukoresha ndetse no kwifashisha buri gikoresho cyose mu gihe gifite isuku. Ariko isuku tuvuga ahangaha ntabwo ari ivumbi, ariko dushobora kuvuga isuku abantu bakumva ariko ari isuku y'ivumbi cyangwa se amavuta. La, ikintu gifite isuku ni ikintu gifite isuku y'umwimerere. Hari igihe uru ruhu rw'ingurube rushobora kuba rwatunganywa rukaba rugaragara neza, ese rushobora kuba rwabikwamo amazi? Igisubizo ni hoya. Kubera yuko kaumu cyangwa se umwimerere w'ingurube ni haramu nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala yabivuze muri Qur'ani. Ma ada nawaini huma, ibikoresho byose biremewe kuba byakoreshwa usibye ibintu bibiri, aribyo ibi ngibi bagiye kutubwira. Mbere na mbere, ina uzahabi wal fiddati, ibikoresho bikoze muri zahabu ndetse na feza, silva na gold. Ese ibikoresho bikoze muri zahabu cyangwa se muri feza twemerewe kuba twabishyiramo amazi cyangwa se ibinyobwa cyangwa se ibiribwa tukarya? Nibyo bagiye kudusobanurira. Ariko akatubwira yuko ibikoresho byose biremewe usibye ibi bintu bibiri. Mbere na mbere, ni ibikoresho bikozwe muri zahabu cyangwa se muri fedha. Wal ina'u alladhi fihi dhahabun aw fidda tilahan aw tamwihan aw ghayra dhalika min anwa'i ja'al adh-dhahabi wal fiddati fil ina'i, ndetse n'ibikoresho byose bishobora kuba byasigwa irangi rya zahabu cyangwa se rya fedha. Mathalan ufite icyuma cyangwa se ufite ibirika cyangwa se ufite indobo ikoze mu cyuma bakayisigaho zahabu, kiriya gihe iriya ndobo ihita ihinduka haramu kuba yakoreshwa cyangwa se yabikwamo amazi. Ndetse n'isahani, ufite isahani ubonye amafaranga ushaka nawe kwitwara nk'abakire ukavuga ati iyi sahani yanjye nijyanye mu ruganda kugira ngo bayisigeho irangi ya zahabu, nanjye nitwa umukire cyangwa se njye ndira ku kintu cya zahabu. Kiriya gihe gukoresha iki gikoresho ni haramu kubera yuko kiba cyasizwe zahabu. Ni kimwe na feza, bivuga yuko kurira cyangwa se gushyira amazi yo gutawaga mu gikoresho cya zahabu cyangwa se feza ni haramu, birabujijwe nk'uko Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabivuze muri hadisi. Ma ada adabbata alyasirata min alfiddati تجعل في الإناء لحاجة إلى إصلاحه. Usibye umugozi mutoya ushobora kuba wakoreshwa mu gihe ari ngombwa. Umugozi w'iki? Wa fedha, atari umugozi wa zahabu. Baraza kutubwira rimwe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari afite igikombe gikoze mu mbaho ariko gifite ukuboko gukoze mu cyuma. Igikombe kiza kugwa hasi kirameneka, kimaze kumeneka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baragitunganya bashyiraho fedha mu kuboko ko gufatisha kira gikombe, ariko nabwo bashyiraho gafedha gake cyane. Abamenyi bagendeye kuri iki gikorwa ndetse no kuri hadisi bagaragaje yuko byemewe kuba umuntu yakoresha fedha ku gikoresho mu gihe ari ngombwa lihajja, mu gihe akeneye icyo kintu. Ariko mu gihe atagikeneye
mathala ni atafahu arashaka kwiyemera cyangwa se yabonye amafaranga cyangwa se arumva yuko agomba kwisanisha na runaka akagura igikoresho gikozwe muri zahabu cyangwa se muri feza kugira ngo ajye akiriraho cyangwa se agifatireho utu atabarizemo iki gihe batubyara yuko ari haramu gukoresha ibyo bikoresho tugende kuri hadisi inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aho mtume hatubyira yuko لا تشربوا في آنية الذهب والفضة نموزاوي ibinyobwa byanyu yaba amazi cyangwa se ji kubikoresho bikoze muri zahabu cyangwa se muri feza iyi ni dalili igaragara itwereka yuko kunywera cyangwa se gukoresha igikoresho gikoze muri zahabu cyangwa se muri feza ari haramun mutlaq tugendeye kuri hadisi inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itubwira ngo la tashrabu fi aniyati dhahabi nimuzanywere ku gikoresho cyangwa se ku isahani ikoze muri zahabu wal fiddati cyangwa se muri feza wala taakulu fi sifahi fi sifa wala taakulu fi sihafiha kandi nimunazarire ku masiniya cyangwa se ku masahani akoze muri ibyo bikoresho bibiri muri zahabu cyangwa se muri feza fa innaha lahum fi dunya wa lana fi al-akhirah nte Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muri hadith akatugira yuko ibyo bikoresho bya zahabu cyangwa se bya feza lahum al-kuffar ni byabo bari babahakanye nibo bakwiye kuba babiriraho nibo bakwiriye kuba babinyweraho ariko twebwe abasilamu ntabwo twemerewe kuba twarira ku bikoresho bikoze muri zahabu cyangwa se muri feza kubera yuko Allah subhanahu wa ta'ala yasezeranyije babandi bazabikoresha umuriro uhambaye wa qiyama nk'uko nanone byaje muri hadisi ya Ummu Salama au atujayukum tu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yavuze yuko الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم متفق عليه مري حديث يا أم سلمة أنت محمد صلى الله عليه وسلم يا قالك شيوكو الذي يشرب واوندي أميرا تنقص أكاريرا كجي كوريش جيكوز مري ذهب تنقص مري فيذا انما يجرجر في بطنه نار جهنم وغوغوغو امنيه يوكو ikiba gitumba mundaye ari umuriro jahannam ini wa'id ni sizrano Allah subhanahu wa ta'ala yasezeranyije babandi bazakoresha ibikoresho bya zahabu cyangwa se bya feza babinyweraho cyangwa se babiriraho abamenye mu kugenda kuri izi hadisi ebiri iyi hadisi ya Ummu Salama لتني حديث يامبي تقاسمي إجريتي لا تشربوا في آنية الذهب والفضة باقر كشيء قري حرام مطلقا هو أمي رمانا إبي بكوريش لنون يا بكوريش مجيه أجني كوبا يا توازا كما سيابي كما ما ديوك توازا كويركو الله سبحانه وتعالى يسيزر من جبابا عندي بزاي بكوريشا yuko abangaba ibihano byabo nuko mu nda zabo hazatumbamo umuriro cyangwa se ibyo bazaba bariye kuri ari amasahani bizayongeshwa hanyuma babishyire mu nda zabo hagire gute habi cyangwa se hasakuze nkuko nanone Allah subhanahu wa ta'ala yavuze mu Qur'an innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira الله سبحانه وتعالى قال بشيكو قم جكري إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما قم جكري بابا عندي بارجا إميتونغو يابا نبي فوقي مبرجوكا مهبو إنما يأكلون في بطونهم نارا وابان قابا إبجو بارجا تنسي بجو بابون دا مومون دا سابو نومريرو بيقارا قزا يوكو نوكوبا أبانو باري لكم سهاني تنسي كبجو بو بيكوزي مري ذهابو تنسي مري فيذا abangaba yawm al-qiyamah nuko Allah subhanahu wa ta'ala
bya bindi bariragaho azabiyongesha hanyuma akabishyira mu nda zabo bigacumbamo umuriro urusaku cyangwa se bikabira mu nda zabo kubera yuko bazaba baraciye ukubiri n'itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala ribabuza kuba bakoresha ibikoresho bya zahabu cyangwa se bya feza والنهي عن شيء يتناوله خالصا او مجزأ فيحرم الاناء المطلي او المموه بالذهب او الفضه او الذي فيه شيء من الذهب والفضه هانغابا katugira yuko bibujijwe kwa umwemera mana yakoresha igikoresho gikoze muri zahabu cyangwa se muri feza akajya kiriraho cyangwa se akakinyweraho cyangwa se akagifatiramo isuku cyangwa se akagira igikoresho cyo kubagira gute yakogeramo ni haram mte Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaratubujije gukoresha ibikoresho nk'ibi ngibi ariko hanga haraza hukumu ijyanye no kwambara kwambara ndetse no gukoresha ibikoresho ni ibintu bitandukanye izi hadisi ziratubuza iki kubikoresha kuba twabinyweraho kuba twabiriraho kuba twabitakisha amazu yacu cyangwa se kuba twagira gute twabyogeramo ni haram Allah subhanahu wa ta'ala yaratubujije kuba twabikoresha wa tahrimu al-isti'mali wal-ittihadi yashmilu adh-dhukura wal-inatha ahanga kubuza kuba twakoresha ibikoresho bikoze muri dhahabu cyangwa se muri feza bireba abagabo n'abagore anga bitandukanye no kwitaka abagore bemerewe kwabagira gute bakwambara amahereni akoze muri zahabu abagabo bemerewe kwabakwambara iki bakwambara impeta zikoze muri feza ariko masala turi kuganira anga ni ibikoresho byo mu rugo ngiwe ndashaka gukoresha ibirika cyangwa se ndashaka gukoresha ingunguru cyangwa se ndashaka gukoresha isafuriya cyangwa se ndashaka kuba nakoresha isiniya ese bireme kwa nayikoresha muri dhahabu cyangwa se muri feza anga birabujijwe numvu anga batubye yuko watahrimu al-isti'mali wattikhadi yashmilu adh-dhukura wal-inatha ukubuza anga gukoresha dhahabu cyangwa se feza birareba abagabo ndetse n'abagore li'umumi al-akhbari wa 'adami al-muhassisi tugende kuri hadisi zinwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam zibuza muri rusange kuba twakoresha ibikoresho bikoze muri dhahabu cyangwa se muri feza nk'ibikoresho byo mu rugo cyangwa se byo gufatiramo isuku cyangwa se byo kogeramo ndetse no gukoresha imyenda ikoze muri ibi bikoresho ahantu byemewe ni ryari ni ukwitaka mfano umugore arashaka kugura zahabu zo gushyira ku matwi ye anga biremewe umugabo arashaka kuba yakoresha argent cyangwa se feza azajya yambara nyimeta ahanga biremewe nkuko byaje muri hadisi inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam aho atugira yuko uhilla adh-dhahabu wal hariru li inafi ummati wa hurrima ala dhukuriha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atugira yuko ngo abagore baziruriwe cyangwa se bemerewe kuba bakoresha imyenda kuba bakoresha ibintu bibengerana ndetse na dhahabu mu kwitaka ariko babuzwa kuba babikoresha mu buryo bw'ibikoresho byo gukoresha anga ni kwitaka ndetse no gukoresha ikintu nk'igikoresho biratandukanye mfano nkoresheje isahani yo muri zahabu ahanga birabujijwe nkoresheje indobo yo muri feza birabujijwe nkoresheje imyambaro yo muri zahabu cyangwa se feza ahanga birabujijwe kuba ko hinjiramo no gusesagura imitungo ntabwo ari tahrimu gusa hinjiramo no gusesagura niyo mpamvu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atugira yuko fa innaha lahum fi dunya wa lana fi akhirah ibyo bikoresho ni ibyabo ahanga ku isi abo ngo batarabemeramana batarabasilamu barabikoresha hari abantu banywera ku masahani ya zahabu hari abantu bafite ibikombe bya zahabu bafite ibikombe bya feza ntabwo umwemera mana yagakwiye kwigana abangaba kubera ko mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yarabitubujije wa innama ubiha at-tahalli lin-nisa'i lihajatihinna ila at-tazayyuni lizawji
bakatubwira yuko zahabu yemerewe ku badamu mu buryo mu nzira zo kwitaka bitakira abagabo babo watubahu aniyatul kufari allati yastahmilunaha ma lam tu'lamu najasatuha anga bakatubwira yuko no gukoresha ibyombo cyangwa se ibikoresho by'abantu batari abasilamu biremewe mu gihe bitazwiho yuko bifite najasa cyangwa se umwanda mathalan uza abaturanyi bawe wanakunywa pombe cyangwa se banywa inzoga bikaba bizwi babaga ingurube bikaba bizwi ese ibi byombo wabitubikoresha la ni ryari umunabikoresha fa in ulimat najasatuha fa innaha tughsalu wa tustahmalu ba'da dhalika nuko ahanga ibi bikoresho bigomba kubanza kozwa byamara kozwa hanyuma umwemera mana akemererwa kuba yabikoresha bivuga yuko gukoresha zahabu birabujijwe haba mu gukoresha ibikoresho byo mu rugo cyangwa se indobo cyangwa se ibindi bikoresho byose cyangwa se kwa cyabikwamo amazi nuko mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagaragaje yuko bibujijwe bivuga ati iki ni igice cya mbere cy'ibikoresho tubujijwe kuba twakoresha ni zahabu na feza ibya kabiri juludul mayta harazamo noneho juludul mayta gukoresha impu z'inyamaswa zipfishije ubundi gukoresha impu ni halal biremewe ariko masala iri hano ni igihe ari inyamaswa zipfishije abantu basobanukirwe neza masala juludul mayta gukoresha impu z'inyamaswa zipfishije ariko anga ntabwo turi kuvuga impu z'imbwa cyangwa se z'ingurube ibindi bini haramu nk'ukuntu bizwi muri rusange anga haraza masala ufite ihene ufite inka iriya nka ubyutse mu gitondo usanze yapfuye ese iriya nka ko ari haramu kuba twayirya ese ni na haramu kuba twakoresha ibikoresho cyangwa se ibyayivaho Allah subhanahu wa ta'ala tujya muri Qur'an muri surati Al-Ma'ida حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به كما بيقولي مزيري رجوي كوا ما عدا يبي في شيء دتنا مرسو ولحم الخنزير دتنا نمازين غروبه وما أحل لغير الله به دتنا جابين جوازه كبيرة يبي جرب ما بتوازه كبيرة الله سبحانه وتعالى والمنخنقة نتسني كاميزة والموقوذة نتسني كاكيدي كاكيزة بوتي كاكوميزة إيكي نوتي غفا والمتردية نتسني كاهانوتي كافوية كموليما كيكاكو هاسي والنطيحة نتسني كاكيدي كاكوميزة إيهيمة وما أكل السبع إلا ما ذكيت نتسني بياليني بيالي ويني ماسكوا إنهاري ياجي إلينها ياوي ugasanga yapfuye ese iyi nka mu gihe intare itayirangije yose ifite uruhu ese ruriya ruhu twemerewe kuba twarukoresha ahangaha turi kuganira mu kurukoresha ariko mu bijyanye no kurya ni haramu kuba twarya ikipfishije ufite itungo umushumba ari kubisa inkoni rirapfuye ntabwo bigeze uri baga kiragira rya tungo ryose ntabwo twemerewe kuba twarirya cyangwa se itungo rirwanye na rigenzi ryari kubisa ihembe rirapfuye kiragira rya tungo ntabwo twemerewe kuba twarirya ariko al asru al ibah nuko aya matungo ihene inka intama twemerewe kuba twayarya ariko n'ibyo ritemewe kuba twayarya mu gihe yipfishije cyangwa se yabaye inyamapfa ahangaha iyi ni masala ya mbere hakazana n'iyo masala ya kabiri ese mu gihe noneho rya tungo ryapfuye ari mayita cyangwa se ryakubiswe ihembe cyangwa se byahanutse ku musozi cyangwa se byariweho n'iki n'intare rigapfa tutigeze turi baga ese ibyarikomokaho ese twemerewe kuba twabikoresha niyo masala bari kutubwira anga fayahrumu isti'maliha illa idha dubighat bakatubwira yuko ari haram gukoresha uruhu rw'inyamaswa
yipfishije cyangwa se yapfuye tutigize tuyibaga illa idha dubighat keretse igihe uruhu rwatunganyijwe neza rukuma ahangaha bisobanuke neza ufite inka yawe urayibaze neza kiragiye uruhu rw'inka ni halal ibyo wari gukoresha rwose ni halal kabone n'ubwo rwaraho rutagize gute rutumye ariko akazi ni masala muri gihe hari uruhu rwabaye inyamavu cyangwa se utigeze ubaga ni itungo ryarwaye ugasanga ryapfuye mu gitondo ese tubigenza gute nuko ahangaha batugira yuko ruriya ruhu twemerewe kuba twarukoresha mu gihe rwashyizwe ku zuba rukuma ahangaha bitandukanye ni ukurukoresha ariko ntabwo twemerewe kuba twagira gute twarurya nta nubwo twemerewe kuba twarya inyama z'ikintu cyapfuye kitabazwe inyamavu amatungo abiri ararwaye rimwe rirapfuye ntabwo wigeze uribaga watu wanapenda kula nyama banakunda kurya inyama avuga ati inka yanjye ntabwo yanshika kuri anaira anakuba amekula nyamavu aciye ukubiri ni Allah subhanahu wa ta'ala itujayiko hurimat alaikum almaita Allah subhanahu wa ta'ala yabaziririje ni haramu kuba mwarya ikipfishije izi ni masala ebyiri zitandukanye ahangaha turi kuganira gukoresha uruhu rwa rya tungo ryawe ryabaye inyamavu itungo ryapfuye waryamye nijoro usanga intare yari inka yawe isigaho igice ese kiriya gice cyose urakijugunya ejo ushobora kuba wavana ururiya ruhu ukarukoresha ahangaha tugera yuko naha ushobora kuba wavana ururiya ruhu ukarukoresha mu gihe rwashyizwe ku zuba rukagira gute rukuma ariko mu gihe ari itungo wibagiye kiriya gihe uruhu inyama amagufwa ibyari bivaho byose wemerewe kuba wabirya ndetse wemerewe kuba wanagira gute wabikoresha izi ni masala ebyiri zitandukanye iyo itungo ryapfuye ritabazwe riba ryabaye inyamavu ni haramu kurirya ariko ahangaha turwana kuri masala ijyanye no kurikoresha ese iri tungo twemeye kuba twarikoresha naha batubye yuko twemerewe ryari kuba twarikoresha mu gihe ryatunganyijwe neza rigashyirwa ku zuba rikagira gute rikuma فقد اختلف العلماء في جواز استعمالها بعد الدبغ aba menye baratandukanye mu gukoresha uruhu rw'inyamaswa yamaze kuba inyamafu cyangwa se ipfishije itigeze ibagwa bamwe bamenye ubona yuko bitemewe kuba twabikoresha ariko jumhur cyangwa se abamenyi benshi bagaragaje yuko twemerewe kuba twabikoresha bagendeye kuri hadisi ya maimuna aho atubwira yuko marra rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bishatin yajurunaha faqala law akhadhtum ihabiha ngo mtume muhammad sallallahu alayhi wa sallam yigeze guca ku bakurayishi barimo barakurura itungo ryabo ryapfuye bajye kurijugunya mtume muhammad sallallahu alayhi wa sallama amaze kubabona arabye ati se nyamara iryo tungo ryanyu muramutse murivanyeho uruhu mukarutunganya neza mukarushyira ku zuba mukarukoresha faqalu ya rasulallah innaha mayta babwira mtume muhammad yewe n'umwa iri tungo ryipfishije ntabwo twemerewe kuba twarikoresha mtume muhammad sallallahu alayhi wa sallama arangije abya ngo yutahiruhu almau walqaradhu mtume tababwira ati icyo mubujijwe kuba mwajya kuri iryo tungo ni inyama zayo ariko kuba mwarukoresha uruhu biremewe mu gihe mwarwogeje neza mukarushyira ku zuba rukuma ahangaha ibigaragaza yuko mu gihe itungo ryawe ryabaye inyamapfu cyangwa se ryariwe n'ikindi gikoko rigapfa utigeze uribaga ntabwo wemerewe kuba warya inyama zayo ariko wemerewe kuba wakoresha uruhu rwayo ukarushyira he ku zuba rwamara kuma kiriya gihe uba wemerewe kuba wagira gute warukoresha watubahu thiyabu lkufari idha lam tu'lamu najasatuha bakatubwira yuko nanone ahangaha byemewe kuba twakoresha imyambaro y'abantu tudahuje ukwemera mu gihe idafite najasa cyangwa se umwanda mathalan ufite abavandimwe wowe uri umusilamu ubu ntabwo ari abasilamu baje mu rugo imyambaro yawe yose wayimishe bafite imyambaro ushaka gusari mugire iya myambaro yabo uzi neza yuko nta najasa ifite nta mwanda ifite matara ntiyajijeho
arayimesa nawe urabibona neza yuko yayimeshe nawe mu gitondo umishi yawe ariko imvura iraguye ntiyumye ukamubwira ati n'izi ipantaro wisari biremewe kubera yuko imyambaro ifite isuku nibyo bashaka kutubwira ngaha watubahu thiyabul kufari idha lam tuhlamu najasatuha bimewe kuba twakoresha imyambaro yabo tudahuje ukwemera mu gihe idafite najasa لأن الأصل الطهارة كبيرا يوكو إنه موكو يكينو كبا يفيته يسوكو لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا يلبسون ما نسخه الكفار وصبغوه ويركم تو محمد صلى الله عليه وسلم يجد ينبرا إن ينبرو يلتنغى نجوى نمتر بسرامو والله تعالى أعلم الله سبحانه وتعالى نيو المميين ونمر جانبوا توامل باب في أحكام الآنية وثياب الكفار نمر جانبوا تجيرا كبجاني نبي قريشو تكوي ميريوي كبتوا قريشا لتسيني نيامبرو يبانو بطرة بسرامو bivugati iryo somo ryacu rya mbere muri umuryango wacu ujyanye n'amategeko ajyanye n'ibikoresho ndetse n'imyambaro nyamamvu iki gitwa kise mulakhasu alfiqhi ni incamake mu bijyanye n'amategeko mu busilamu isomo rirarangiye rya mbere umuryango wa kabiri urarangiye kuko umuryango wa mbere twarebe hamwe babun fi ahkami at-taharati wal-miyah umuryango ujyanye n'iki n'amategeko ajyanye n'amazi twarawubonye uyu munsi turebe hamwe umuryango ujyanye n'iki n'imyambaro ndetse n'iki n'ibikoresho tugomba gukoresha ese twemera gukoresha ibikoresho bikoze muri dhahabu la ese twemera gukoresha ibikoresho bikoze muri fedha la ese twemera kwambara imyambaro y'abantu batari abasilamu na mu gihe idafite najasa isomo rikarangira undi muryango ni babun fima yahrumu ala almuhdithi muzawalatuhu min al-a'mal ni muryango utubyira bya bindi bibujijwe wa wundi ufite umwanda munini cyangwa se umwanda muto kuba yagikoresha mbere yuko dukomeza isomo ryacu rya mbere inshallah hari ibibazo kubera yuko igihe cy'iswala hari igihe abantu bafite ibibazo bitoni mwanya ariko mbere nitujya turangiza darasa mu gihe dufite umwanya tujya turemba hari ibibazo inshallah hari ikibazo naam naam abajije ikibazo mathalan urugero itungo ryawe rirwanye n'irindi rigenzi ryayo rikubise ihembe ririmo rirasamba ntabwo rirapfa cyangwa se riguye hejuru ku musozi ntabwo rirapfa cyangwa se umushumba rikubise inkoni ntabwo rirapfa uzanye imbugita wishyura ibaga kiriya gihe ntabwo ryitwa inyamafu kubera yuko waribaze ritari ryapfa twemera kuba twagera gute twarikoresha kuko iravuga ati wama akala sab'u illa ma dhakaytum ndetse na bya bindi byariwe n'iki n'intare cyangwa se ingwe ariko mu gihe muzabisanga bigifite ubuzima mukabibaga mwemere kwa mwagira gute mwabirya nanone muri hadisi imwe imana muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze yuko mu gihe muzajya guhiga mukohereza umuhetu mukavuga ati bismillah mugasanga matara cyangwa se mukohereza imbwa zanyu kugira ngo zijye gufata mugasanga ziri hambwa ziri kumwe n'izindi mbwa zitageze gute zitari izanyu mugasanga iyo nyamaswa yapfuye kirage ntabwo mwemere kwa mwahinda ariko mu gihe musiba gusanga irimo irasamba ukaba ufite icyuma ugahita uyibaga wemeye kwagira gute warikoresha izi ni dalili zitwereka yuko iyo ari itungo usanze rigisamba kirage gihe ukaribaga ukavuga ati bismillah ukaribaga kirage ntabwo gitwa iki inyamafu inyamafu ni ikipishije birarwanye papa ntabwo ari uhari usanze itungo rimwe ryagwe hariya irindi ryagwe hariya kirage urarya cyangwa ntabwo uri buge ntabwo uri buge buri burye tugende kuri ayigaragara muri surati al-maida ndetse na hadisi zimwe imana muhammadi sallallahu alayhi wasallam zitubuza kuba twarya inyamafu na mm-hmm. Naam.